Nongeye kubasuhuza, nshuti z'Abavandimwe TV, mumeze mute? Turagarutse nanone kugira ngo twongere twige ibyigisho byacu nka buri munsi ahangaha kuri Bavandimwe TV. Mugiye kubana nanjye Deo MC mu byigisho byacu. Nimba utubonye bwa mbere rero, icyo nkusaba ni ugukora subscribe maze tukagendana ahangaha kuri Bavandimwe TV. Umuntu utubonye bwa mbere, twigisha ururimi rw'Ikigande ahangaha kuri Bavandimwe TV. Komeza rero ukurikirana ibiganiro byacu kuri iyi channel yacu, maze ujye ugerwaho n'ibiganiro by'Urugande nka buri munsi. Reka dutangirire ahangaha. Uko dutangiye uyu mwaka, reka tuwutangire n'ibi ngibi: amasanyu. Amasanyu, amasanyu mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni ibyishimo, ibyishimo. Amaziga, amaziga, amaziga mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni amarira. Enaku, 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 enaku mu rurimi rw'Ikinyarwanda ni agahinda. Umuntu ufite agahinda bavuga ngo ayina enaku. Ariko hakabaho n'ukundi kuntu bavuga enaku, iyo turi kubara iminsi nabwo bavuga ngo enaku, enaku 2, enaku 3. Mu kwandika niho tubitandukanyiriza, ariko ni uko bigenda bisa, bifitanye isano muri ubwo buryo. Ebiwoobe, ebiwoobe nabyita nka guki mu rurimi rw'Ikinyarwanda? Ebiwoobe, ebiwoobe n'ubundi ni agahinda, ariko muri cya gihe nk'iyo twagize urupfu, bariya abantu ukuntu baba bari kurira, baba bari gutera icyo bita ebiwoobe. Ahantu hari ako gahinda, hari urupfu, hari iki, haba hari ebiwoobe. Ebiwoobe muri ubwo buryo ni uko nguko wenda nabasobanurira, mu gihe abantu bafite ako gahinda muri kiriya gihe baba bari gutera ebiwoobe. Noneho tukagira ikindi bita emiranga, emiranga, emiranga ni induru. Abantu bari gutera induru baba bari gutera emiranga cyangwa se omuranga. Induru hakurya no hino, iyo bari gutera induru baba bari gutera emiranga. Abantu rero tumaranye igihe twigana ibiganiro, ibyigisho byacu aha ngaha kuri iyi channel yacu ya Bavandimwe TV, ndabasaba ngo tugende muri comment twandikemo ibibazo twagize muri uyu mwaka urangiye, ibyo dushaka kwiga muri uyu mwaka dutangiye, cyangwa se ibyo twamaze gufata muri uyu mwaka urangiye, maze dukomereze aho ngaho. Genda muri comment section yawe wandikemo ikintu umaze gufata cyangwa se icyo iyi channel imaze kukugezaho, maze ukitubwire, ukidusangize, dusangire. Cyangwa se wandikemo ikintu ushaka ko twongera kwiga muri uyu mwaka dutangiye, cyangwa se utubwire ikibazo wagize mu mwaka urangiye. Mwari kumwe nanjye Deo MC rero, Imana ikomeze kubarinda kandi ibamere umugisha.